Numva bavuga ibyaha, ibyaha ni iki? Papa yavugaga yakoze ibyaha, ndaje njye kubaza Imana icyaha ari njye kubaza Imana. Awe, sinjye nabona nagize. Murakaza neza mu ijuru. Aha mugeze ni mu ijuru, murasabwa kwitwara neza. Ba nyakubahwa, turabishimiye. Byiza cyane, uzi gushima. Ni iki twagufasha? Wowe kuvugana urinde? Uwo muri kuvugana ni Marayika Gaburiyeli. Ba nyakubahwa, ndashaka kuganira n'Imana. Shyira hasi ibyo ufite byose maze ugende. Dore ko nshobora kwishuri. Tambuka imbere gatoya, uragera ku marembo y'ijuru. Ni karibu mu bwami bw'ijuru. Karibu mwana wanjye nkunda kandi nishimira. Nakoze papa, ariko mfite ikibazo muri iminsi. Ni ikihe se mwana wanjye? Ese mama, numva bavuga ibyaha, ibyaha ni iki? Mwana wanjye rero, ukibitekereza nari mbizi, no kuza kwawe byari mu mugambi yanjye, ariko ni byiza kuba uteye intambwe igana mu ijuru. Hanyuma rero icyaha ni ikintu umuntu akora yakigambiriye, abizi kandi abishaka. Ese ukoze icyaha utabizi, ntabwo wakoze icyaha.